dukomereje kuri hadithi ya 15 mu gitabo Riyadu Salihin, igitabo cya al imamu Nawawi rahimahullah, mbibutsa ko tukiri mu muryango ujyanye no kwicuza. Kwiga kwicuza ni gutuma umuyisilamu yakwicuza ibyaha bye kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Reka tubanze tuyisome. يقول المؤلف رحمه الله ومن تسوي تبيمان مجرير مورفقتي وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلات. متفق عليه. وفي رواية لمسلم لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. في حديثي إلى رين زي بإسلام ويتقامتك إلى حديثي فكم صحابة أريو أبي حمزة أما زين أيوان ديني أنس بن مالك أنس مين مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم وروم كوزين ميمان محمد صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك كوريه ميمان مياكي تشومي مروغو رغي أمو كوري ركزكو مروغو زيني بركة كويكون ميمان أمني زيهو بجينش يرين أمضى صحابة بازامة تجي كوي صالة كروشة باندي يرين من المكثرين في الحديث في الرواية يرين أمضى صحابة باتيري حديث ينشي كون ميمان توب تين أريمو أمضى صحابة تشومي بامبري باكر حديث ينشز الميمان صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك رضي الله عنه نوري كنت جزين حديث يه حديث المجتبك يا بخاري مسلم أرتب قلتي إن ميمان محمد صلى الله عليه وسلم رفقتي لله أفرح رفقتي لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلات. إن ميمان صلى الله عليه وسلم إلى جلتي Imana yishimira kwicuza kumwe mu bagaragu bayo kurusha uko umwe muri mwe yemera kurusha uko umwe muri mwe yamera aramutse abonye ingamiya ye yari yaburiye irengero igeze hagati mu butayu. Allahu akbar. Umuntu ari mu butayu yabuze ingamiya ye ari kuyishakisha shakisha hirya no hino agiye kubona abona imuhagaze imbere mu butayu. Allah. Cyangwa se agiye kubona ari kubibona hariya hirya iri kugaruka izimusanga mu butayu. Ibyishimo umuntu agira yayibuze. Umunyezimu agira ibyishimo birenze ibyo uriya muntu agira iyo Allah abonye haroje ari kumugana ari gukora tauba y'ibyaha bye. ومما نستنبط من هذا الحديث mu byo twunguka muri hadithi ni Imam sallallahu alayhi wa sallam tunakuramo nuko Allah subhanahu wa ta'ala yishima. Ariko kwishima kwa Allah gutandukanye no kwishima kwa ibiremwa kuko Imana ntabwo isa nk'icyo ari cyo cyose. Walam yakul lahu kufuwan ahad hal ta'lamu lahu samia laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Allah rero ntabwo asa natwe ntabwo ati nk'abantu abajya bavuga ati Imana ngo yaremye umushusho yayo ibyo ni ukubeshya aho biri nahatoya mu bitabo bya Allah byizewe uretse ko ari ibyo abantu bongeyeho mu kubeshyera Allah. Allah ntasa nkatwe rero aho tuvuze ati Imana irishima ntago yishima nk'umuntu yishima byihariye kwayo twemera ko Allah yishimye wal kayfa majhul ariko kubisanisha n'icyo ari cyo cyose ikosa rikomeye ko ntibizwi uburyo yishima gusa Allah arishima kuruta uko umuntu wataye ingamiya ye mu butayu yayibuze yayihize ayibona hirya mu butayu iri koza. Allah ibyishima gira uriya muntu munyezimu yishimira umuntu uje ari gukora tauba asaba Imana imbabazi ku byaha yakoze kuruta ibyishimo uriya muntu uri mu butayu wabuze ingamiya agira yayibonye. Allahu akbar. Ingamiya abarabu bayihaga agaciro cyane niyo mpamvu intumwa y'Imana itanga ingero cyane muri hadithi kuko nizo modoka zabo natwe dutanga urugero uramutse wabuze imodoka yawe ukaza kuyibona hari ahantu iparitse wenda wari wayibuze ibyishimo ugira ni ibingana gute? Munyezimu wagira ibyishimo birenze ibyo wowe wagira sasa
yabonye haruje umugana ari gukora tauba. Abayisilamu twungukemo yuko Mwenyezi Mungu yishimira umugaragu we iyo aje akora tauba yicuza kuri Allah, ahadukuremo isomo ryo kuzajya twicuza kenshi kuri Allah subhanahu wa ta'ala, kuko Mwenyezi Mungu yishimira umugaragu we uje amugana. Wa fi riwayati li muslimin, no mu yindi mvugo yakiriwe na Imam Muslim, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam aravuga ati lillahi ashaddu farhan, lallahu ashaddu farhan بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها وقد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح. Muri hadithi yakiriwe na Muslim, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iratubwira iti Imana yishimira cyane ukwicuza k'umwe mu bagaragu bayo igihe ayicujijeho, kurusha uko umwe muri mwe yakwishimira kugaruka kw'ingamiye ye yagenderagaho mu butayu bukomeye yari yamutorotse ihetse ibiribwa bye n'ibinyobwa bye, nuko akiheba ko atakiyibonye, nuko akajya munsi y'igiti akaryama mu gicucu cyacyo yihebye, mu gihe akiri muri uko kwiheba akabona imuhagaze imbere akayifata imigozi maze akavugishwa kubera ibyishimo birenze, akavuga ati Mana wowe uri umugaragu wanjye njyewe ndi Imana yawe, agakosa kubera ibyishimo byinshi. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yishimira ukwicuza k'umuntu birenze uko umuntu yaba ari mu butayu yajyanye ingamiye iriho ibyo kurya n'ibyo kunywa ikamutoroka ikagenda. Iyo umuntu ari mu rugendo, abarabu bajyaga bakora ingendo zo mu butayu ndende, umuntu akamara mu butayu icyumweru n'ukwezi agenda amezi abiri. Wibaza umuntu wajyanye impamba ye azarya ukwezi kose, ingamiye ikaba ipakiye ibyo kurya n'ibyo kunywa, yajya kubona akabona arayibuze, umuntu akicara kugira ngo asinzire akayibura. Ingamiya wayiziritse ugiye kuryama urasinziriye wakanguka ukabona wayibuze, umuntu agatumutwa yaba kibyuka gutya gahita yibona imbere ye. Ibyishimo agira n'ukuntu yari yataye umutwe akishima bikamurenga mpaka agahita abwira Imana ngo Allahumma anta abdi, Mana nyagasani wowe uri umugaragu wanjye wa ana rabbuk, ngende nyagasani wawe. Iyi hadithi mtume sallallahu alayhi wa sallam aravuga ngo akhta'a min shiddati alfarah, uyu nguyu yakora amakosa kubera ibyishimo byamurenze. Ni nayo mpamvu hukumu y'uyu muntu ntago Imana imuhana kubera ano magambo avuze. Nta nubwo aya magambo amukura mu Buyisilamu, kuko ntago Imana yahana umuntu atagambiriye icyo avuze. Uyu kubera ibyishimo bimurenze, niyo mpamvu abwira Imana ngo Mana uri umugaragu wanjye ni njye Imana yawe. Kumbe yashaka kuvuga ati Mana uri Imana yanjye ndi umugaragu wawe. Intumwa y'Imana iti akhta'a min shiddati alfarah, aranezerwa birenze agakosa kubera ibyishimo byamurenze. Iyi hadithi rero icyo twungukamo, ibyishimo Allah agirira umugaragu uje umusanga musaba imbabazi birenze ibyo uyu muntu uri mu butayu wari wabuze yangamiriye ibyo kugira ibyo kunywa agira yabonye igarutse. Allah, ku buryo yishima. Ngaho ni murewe uyu muntu igishima agira kugeza ubwo yita Imana ko ari umugaragu we, wagahita abwira Imana ko wari Imana ye yayo. Ibi byishimo bimuvugisha aya magambo Imana yigira ibyishimo birenze iyo wuje uyiganiriza gukora tauba. Bayisilamu tugarukire Allah subhanahu wa ta'ala twicuze ibyaha byacu. تقرأ الله سبحانه وتعالى تقرأ إبجاه بجاه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.